Mwiriwe neza, ndabasuhuje, amahoro y'Imana abane namwe mwese. Nk'uko mubibona aha ngaha tuhafite ikirango cya UR, noneho ubwo tugiye kubabwira ibintu 10, sorry, ibintu 9 ugomba kuba wujuje cyangwa se ufite kugira ngo umenye yuko uzagera muri UR umeze neza, nta stress ufite, umeze nk'umunyeshuri uwo ari wese. Aho kugira ngo bizakugweho utabizi, reka mbikubwire hakiri kare. Nk'ibisanzwe amazina nitwa Theoneste, ndabasuhuje. Ndabibutsa gufata isegonda rimwe, rimwe ryonyine, ugakora kuri subscribe, ugakanda no kuri like. Byaba byiza ukavuga icyagushimishije muri comment, byaba akarusho ugakora share kuri bagenzi bawe. Rero nk'uko nabiteguye, reka nze mbibagezeho neza cyane. Ukeneye amafaranga 60,000 ya registration ndetse na 200 arengaho ya serivisi za banki. 60,000 na 200 arengaho ya serivisi za banki. Ugakenera n'andi mafaranga 40,000 yo gukodesha hostel ku muntu uzaba muri hostel. Hostel z'i Huye bazikodesha 40,000, ariko muri Kigali menya agera muri 50. Ubwo urafata 40,000 nimba uri i Huye cyangwa se nimba uzajya ahandi, bizaterwa na hostel zaho ukuntu zikodeshwa, gusa na hostel ijya munsi y'amafaranga 40,000. Aha ngaha ntabwo biba birangiye. Bitewe ubwo reka tuvuge ku itike, bitewe n'ahantu uri guturuka ushobora gukoresha itike wenda y'amafaranga make, ariko nk'umuntu uri guturuka mu ntara, kuva i Kigali byonyine ugera i Huye ni amafaranga 3,800, ubwo ni nk'aho ari hafi 4,000. Ubwo ngubwo wenda itike bitewe n'ahantu uzaturuka, wenda twimagine nk'umuntu uzaturuka nka Ngoma cyangwa umuntu uzaturuka nka Nyagatare, reka twimagine ko itike katuyigire 8,000 kugira ngo dufatire hose. Namwe muze gukora imibare mubirebe kugira ngo tugendane neza. Ibikoresho by'isuku, sinzi wenda ibikoresho by'isuku ugura ngo ni ibihe, gusa byanze bikunze ntabwo byajya munsi y'amafaranga 5,000. Nimba uri umukobwa ushobora no kurenga cyane. Ibikoresho by'isuku ubwo wenda tubigeneye amafaranga 5,000. Ugafata resitora nyinshi zigaburira abanyeshuri bo muri UR. Resitora ya make ni 36,000. Mu mafaranga 36,000, ubwo reka dufate ko ari 40,000. Noneho ubwo iyo uvuye aho ngaho ushobora kuba uzakenera kugura telefone wenda yindi itari iyo ngiyo ufite, wenda iyo ngiyo ufite imaranye igihe kinini, reka tuvuge ko ishaje, sibyo? Ukeneye kugura iyindi, iyo ngiyo uyisige mu rugo. Telefone ya make nziza wakwigana muri kaminuza ufatiraho note zawe mu gihe bataratanga laptop, batarabahereza laptop, wenda ni telefone y'80,000. Nyuma y'ibyo ngibyo rero, aha ngaha ushobora gukenera ibyo kwiyorosa ndetse no kwisasira. Nababwiye ko imifariso n'ibitanda byo mubisangayo. Ibyo kwiyorosa no kwisasira wenda ko tuvuge ko bigutwaye 15,000. Ubwo rero nyuma yaho ngaho ibyo iyo birangiye ukenera ikarita ikwinjiza mu kigo. Iyo utarabona ikarita, hari udukarita babahereza tuba turiho acceptance letter na ID yawe, kagura 500. Muzashake ahantu bita kwa Paul. Abazajya i Huye muzashake ahantu bita kwa Paul, ariwe uzabakorera, dukora neza cyane. Ugakenera Ukigerayo uzakenera kurya. Reka tuvuge ipura yaho igura 700, ariko ubu tukigira 1000 kubera ushobora kuzafata n'amata. Ni uko nguko rero bimeze. Murabona ko amafaranga akubita akagera mu 258,000, 200,000. Hano amafaranga agera mu 258,000. Murabyumva ko rero mugomba kuzaza mwiteguye kugira ngo ntuzagire nk'i Huye ariho bitangira kwangira. Sawa, mukomeze mugubwe neza. Mbibutsa gukora subscribe, like, comment na share kuri iyi channel yacu. Sawa, mukomeze mugubwe neza. Ikindi kintu nibagiwe kongeraho ko hari ibibazo nagiye mbazwa ku bijyanye na registration ndetse na application za hostel muri UR ndetse na RP. Ntimugire ngo turi kubirengagiza, namwe turaza kugenda dukora ama video yanyu. Noneho ubwo icyo kibazo cya hostel, itangazo ryo kwa applyingira hostel rizasohoka, hatangwe link tubibakorere, ndetse n'itangazo ryo gukora registration rizasohoka tubibakorere, cyangwa se mo kimwe n'uko mwazanabikora mwarageze ku ishuri. So rero abantu mwari mufite icyo kibazo, ntimugire impungenge. Noneho ikindi kibazo ku bantu bari kwibaza nimba nibajya muri ziriya compulsory program nimba bazongera bagataha. Amahirwe menshi ari nuko mutataha mukagumiraho kimwe, abazaza bakomeza mu wa kabiri, mu wa gatatu no mu wa kane no mu wa gatanu bakazaza babasangayo. Ubwo rero ibyo ntimubigere ikibazo, gusa turacyabakorera ubuvugizi kugira ngo tubaze neza twumve uko ibintu bimeze. Sawa, mukomeze mugubwe neza. Ibisanzwe amazina ya Theoneste. Wibuke gukora subscribe na like.